Gukoresha ikoranabuhanga ni kimwe mu bintu bishobora kugufasha kugera ku iterambere ryihuse mu gihe warikoresheje neza kandi mu bintu byubaka. Bamwe mu bagore bo mu mirenge ya Muko, Cyuve na Muhoze mu karere ka Musanze baravuga ko bafashe iya mbere mu kurikoresha cyane cyane rya telefone bitewe n'ibyiza babonye ndetse bakanashishikariza bagenzi babo bataratangira kurikoresha gutera ikirenge mu cyabo. Ncuruza ibitenge nk'uko ubibona mu rwego rw'ikoranabuhanga. Ikintu ikoranabuhanga ridufasha mu micururize yacu nk'abagore, urabona hari ukuntu uba ukorera nk'ahantu hatazwi cyangwa se abantu batarahamenya, ariko nk'iyo mfashe telefone yanjye ngafotora ibikorwa ndi gukora cyangwa se ibi bitenge byanjye ncuruza nkabipostinga, abenshi barangana. Ntitukumve ko telefone ari yo kwitaba, guhamagara, kohereza message gusa. Telefone yadufasha mu kwiteza imbere. Ku bijyanye na makeup, fata ibyo nkora, niba ari abakiriya nakoreye nkabashyira ku mbuga nkoranyambaga, ubikunze uko nakoreye uwo mukiriya nawe ansaba ko twahura cyangwa se akansaba ko najya kumukorera. Njye ncuruza imbuto, iyo nkeneye imbuto umukiriya wanjye arampamagara cyangwa amuhamagara duhana gahunda yawe turi buhurire, nkafata izo mbuto nkazitereka ahantu ubwo ndazicuruza. Ubwo icyo gihe nanjye bafite umukiriya ungurira imbuto, nawe nkamuhamagara nkamumenyesha yuko imbuto namaze kuzana kandi nziza. Urukumva ntafite telefone cyaba ari ikibazo gikomeye. Bizaba ari abandi Shyaka Josbert ni impuguke mu by'ikoranabuhanga, avuga ko bitewe n'aho isi igenda igana, abantu cyane cyane abari n'abategarugori bakwiriye kwihatira gukoresha ikoranabuhanga mu bibateza imbere, cyane ko kuri ubu hari n'amahirwe menshi. Ikoranabuhanga ni urufunguzo rw'iterambere ku buryo bw'umwihariko ku mwari n'umutegarugori. Mu ndimi z'amahanga mu cyongereza babyita endless possibilities. Hari amahirwe yagutse kubera iyi telefone mfite mu ntoki, kubera iyo telefone ufite mu ntoki. Abantu dukeneye kurenga wa mwanya mu myaka yatambutse twakoreshaga telefone mu guhamagarana gusa, mu koherezana message gusa, ahubwo tugakoresha telefone, tugakoresha internet inyura muri telefone. Dore ko buriya n'u Rwanda ruri mu bihugu bike bya Afurika bifite internet ihendutse. Kwiyagura mu bukungu. Ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ni kimwe mu bintu bifasha abantu kwihuta mu iterambere iyo barikoresha neza, bakirinda kurikoresha mu byabasenyera. Abanyarwanda batarabyumva bakwiriye kumva ko gukoresha ikoranabuhanga, urugero nka telefone, bidahagije gusa iyo uyikoresha uhamagara cyangwa se wohereza message, ahubwo ko wayikoresha no mu bindi bikubyarira inyungu nko mu bucuruzi n'ibindi bitandukanye. Ineza Leontine, Energy Radio.